Grand Frère mu Rwanda haba award z'abahanzi zarahabaga the choice siba ikireka nyivuge ndakaye dufite abapasiteri badafite ubwenge nyumva ifinifo ameze neza cyane ikiganiro ni biravugwa ugikurikirana kuri Chapa Entertainment. Yewe ibi bintu mbonye se nawe wabibonye ngo Jackie yaterewe ivi mwuka byaramo nyamara imihanda mumuna yagurumanye mwa Abanyarwanda ugomba kwica inyota kugira ngo nze murabize n'icyo kurya ngira ngo arimo kumuhobera akamubwira ngo ndagukunda ariko n'ubundi uzaho wanjye igihe cyose gishize unahisemo ngira ngo hari ibindi bintu bigiye kuza muva mu nzira mwigira inyuma. Ukaje ku maso murakoze mereza bitanu hano waje urakoze ku matipu yewe si uwo gusa n'uyu Mundo Sandrine tuzi nka Rufonsera muri sinema nyarwanda nawe bariteye da abakobwa baragiye Monsieur zabaye nyinshi cyane ati kwiza biranga Tegereje ijambo ry'umukuru w'igihugu amashyi menshi cyane ati I love you so much akamashyi yanjye rero afite telefone mu ntoki yarariwe mpamvu ati maze mugihagaze hano bakabafatiye ifoto zitandukanye muri ndabwo n'imagurutse ndanze muri ndabwo n'imagurutse sinje Life Restaurant iyi ni restaurant y'agatangaza nta handi wayisanga uretse hano iwacu Rusizi muri gare. Reka nkurangire neza iyi restaurant iherereye haruguru y'aho bisi zinjira zikanasohokera satira gato controle technique ukihagera zamuka kuri ayo masikariye ujya haruguru urahita ubona haruguru nko muri metero 5 neza Life Restaurant mbona nkubone ikagera urahasanga take away food take away tea boiro ihene potage agatogo si ibyo gusa tubafitiye n'amakomande harimo ifi ifiriti akabenzi brochette isambaza n'ubugari igitoki inkoko melange indyo nyarwanda katoze mu makwe ndetse n'amakeke yo mu birori bitandukanye harimo nk'ama birthday
Si ibyo gusa, harimo ibinyobwa bitandukanye, ibyayi by'ubwoko butandukanye, amata, amaji ndetse na fanta. Dufite n'ibindi bitandukanye birimo capati, ibishyimbo, muri make buri wese arisanga pe. Ubundi nakubwiye Life Restaurant ni multi services ndakurahiye. Watugannye ntiwiri gusiragira ujya bwiga serivisi z'irembo ahandi. Izo ni iz'ubutaka, icyangombwa cy'amavuko, kwiyandikisha gukora ibizamini by'ibinyabiziga n'izindi serivisi nyinshi zitangirwa ku irembo. Si ibyo gusa, hari amacumbi cyangwa ikizwe mu ndimi z'amahanga nka accommodation. Haratuje cyane, nta rusaku, muri make n'abasirimu ndakurahiye pe. Life Restaurant ni agatangaza. Watugannye nta kibazo cy'ubwiherero kuko ni ubuntu. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 95 19 666. Ngize nti 0788 95 19 666. Life Restaurant murakaza neza muri isanga. Ariko se we izi vibe nawe wazibonye z'aba bantu ra cyangwa nanjye nyine wazibonye? Kwaji nadirinze n'ababisha benshi mbatera guhangayika bajyana muri Amerika abandi amaboko baramanika nyindi reka kudufera Aisha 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 mugende mufollowinge kuri TikTok. nawe dore nundi umusadiki mukora gishira tujya kuvuga. Nuba kanyumye biri kurangira se. Nuba kanyumye biri kurangira. uri gucuya Nakize ntumbi tukicara yimuzi. nturisha Uretse nge nafuka abandi bose n'indu. Nyuma yuko hariho utu groupe nk'aba Big Energy, nk'ibisumizi, nk'ibitangaza, cyaje kugaragara ko showbiz iri kwicamo ibice. Ni na mpamvu RIB yaje kubyemeza bigaragaza imbere y'itangazamakuru ngo showbiz irimo kwicamo ibice da. Abahanzi cyane baririmba mu isesengura turabona imyidagaduro hari bamwe bashaka kuyicamo ibice barema utugroupe barema uduce duhangana n'utundi. Turabona hari abakoresha social media bahanganisha abandi muri myidagaduro. Iki ni igice tugiye kwibandaho cyane cyane, ndetse hari abari abaza guhura n'ibibazo mu mategeko, ngira ngo hari nabo mwabonye. Ayo mafuti rero ya bamwe bashaka kuzimya, hari ibintu bumva ngo kuzimya abandi. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Don't run! Murife! Hey! Murife, don't run! Don't run! Don't run! Murife! Murife, don't run! Murife, don't run! Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! I want problems always. Naho wamamaje ngo nigira inshuti Ezekiel ukoresha amazina nka impano y'Imana. Ubu RIB yamucakiye mbabarira. Munegere ibiki ariko ngo mafeta amagene. Irabacakira.
hari uwitwa Ngirinshuti Ezekiel uzwi muri social media nka Mpano y'Imana wafashwe akekwaho gusambanya ku gahato rape. Uyu rero uyu Mpano y'Imana ni kwazwi muri social media, ubundi ni Ngirinshuti Ezekiel. Nawe imbuga nkoranyambaga ziramufata yerekana ngo ukuntu akora amafaranga, bagafata audio bakagenda bakazeditinga barangiza bakauploadinga bagashyiraho nimero. I don't want peace. I want problems always. Yewe ibya Bishop Jihad bigezemo marabisibanganya bigeye sosi nyabuna. Ibijyanye n'amafoto y'urukozasoni Bishop icyaha cyabyo ahuriyeho na madamu ninzaruhuka ruko mbimenye mukampakanya. Ako nta muturi. Uru rusengero rwatangiriye Igisenyi Rubavu, ni naho Bishop yari ari, ariko rutangira ari icyumba cya madamu Bishop. Noneho Bishop nawe aza kuzamo gusenga, ariko uyu MG ngo ni umukire afite amafaranga ya Murakoze. Mereza bitanu hano waje. Urakoze ku matipu. Yewe burya ngo wakojeje kuboko amarirayo. Siko biracyagumya gukebura abapasteri. Ibi yaje kugira icise baho. Ikirekanye uvuge ndakaye. Dufite abapasiteri badafite ubwenge nk'ubwabisi. Ibyo nabyo nimbivuga kandi navuze ku bakozi b'Imana rwanya umurimo w'Imana, ndarwanya abakozi b'Imana biyise abakozi b'Imana bakora bitakorwa n'Imana. Nkwiye kurwara ihungabana rituma nigunga, kandi ndi umukristo nzi ko pasiteri ushobora kumubwira ibanga ryanjye akazarinda ashyingurwa. Ntawe aribwiye. Ariko uzi iyo narimubwiye mu gitondo iyo agiye kwigisha ninjya akoresha urugero rwanjye. Ati iminsi yashize nakiriye umugore umwe kandi I don't want peace. I want problems always. Yewe ishike biriwe ngo nta wadi nimwe mu Rwanda zipe. Cyakoza birasekeje. Se kuki abahanzi musigaye mwemera man? Grand frère, mu Rwanda haba award z'abahanzi. Zarahabaga. The choice siba. The choice. Byose. Ariko hari isango na muzika. Isango radio isango. Hoya. None se batanze award gute? Umva bro. Man, award ni Grammy man na BET. Urumva? Naza MTV awards n'iki. Yeah. Sewe uyu mukobwa ubundi cyakoze arasekeje mu kabyara minyoni cyabitse ngo imihanda yifasha te koko Minyoni finifo ameze neza cyane. Igo warakize kori were muzife Nyine ni uburwayi. gripe Gripe yari nyine nayo nyine mirabise. giti kutembeze ibena yaho nebege Owe mba mbibona ibyawe byose. kiri nyinshi barayibonye bayitanga iki Kumbari love. Ntabwo mbyibuka. so intungi yarayibonye Narayirebye ndanayireba cyane kugeza kuri episode ya 6. Igo we ubimenye ute Ndayikunda neza. Igo shani ni bayita love might happen ya subira na kompe Love might happen. yo gubwira abantu bagikirira shawe Hello guys, meze mutse komeze neza. Kugira ngo mbabwire filimi yitwa Love Might Happen. Ni filimi nziza ya Kevin na Judy. Umva ni nziza cyane narayikunze nyine. Namwe nabashishikariza kuyireba. Murakoze. Mereza bitanu hano waje. Urakoze ku matipu. naho mu gitaramo cya Twaje Festival andi umuntu nayishike ibintu barabakubitiye arashye ariko nzabivuga mbisubire
boy. I got you, babe. You got me good. Ikiganiro ni biravugwa ngo kikurikirana ku Chapa Entertainment.